Ntabwo yabashije kunsobanurira neza. Ni abajura, ni ibiki, ni ibisambo? Sinzi uko nabigusobanurira. Agatuza karashize. Ibyo byamaswa byaraje nk'uko nabikubwiye, biraza bihera ku musozi, ku mukozi, umuzamu wanjye nyine. Nawe ubwo ngubu ameze nabi. Harimo uburiri, ntabwo uno nugize ukamusanga aha ngaha. Niyo birantungura rega. Gusa Fabiola yanyandikiye ambwira ko ngo byihutirwa, nta kindi kintu, nta rindi jambo yongereye, ati ngwino birihutirwa gusa. Ubwo nyine ubwo namubwiye numvaga ari za deal zacu nyine, ubwo ari akandi kazi kabonetse. Oya. Ubwo nyine namubwiye nisi twakoresha ndi kugira ngo mbashe kugera kuri biriya bihanyaswa, ndebe uburyo nanjye nabyihimuraho. Mpamagaye ku basore banjye twari dusanzwe dukorana, nsanga ntabahari, bari mu burengerazuba, hari ahantu bagiye mu kazi. Ndamubwira ntiwampamagare wa musore we, ko nabonye nawe yari umuntu w'umukire ushobora kunkorera deal. Ubwo rero niko kuguhamagara nuko usanze adahari. Ibi bintu watekereje nibyo cyane. Nibyo cyane, niba ubu bantu wabashije kubamenya. Sinzi niba yabagusobanuriye. Iyo nta kintu nsobanuye, ngiye yambwiye ngo birihutirwa gusa. Hari igisore bita Emile. Emile? Emile, sinzi niba yarakikubwiyeho. Urumva Emile njye atarigeze amumbwiraho. Ntabwo yigeze abakubwiraho. Hari n'ikindi bagendana rero, icyo kibi cyane bita Kamarade, kirengeje ukwemera. Sinzi niba gikoze mu madayimoni, ugira gutyo ukacyumva ahangaha uyu munsi, ejo ukacyumva iburasirazuba, ejo ukacyumva mu majyepfo, ubundi ukacyumva mu mujyi wa Kigali. Sinzi ukuntu akozemo, niba ari ibitega bimukoresha. Ariko ndabona uri umusore nawe uhamye. Ndashaka kubukira akarere. Okay, akazi se ko ari byo bintunze se? Njye nibyo bintunze. Dore icyo ugomba gukora. Sinzi, turaguha map, numvishe utabazi. Oya, ntabwo mbazi. Ubwo rero ndashaka kuguha map yabo neza, ukagenda ukagera mu giturage batuyemo. Kuko bakora ibitendo byabo, bagaba udutero shuma. Barangiza bagahita basubira mu ndake zabo. Bibera mu biturage ahantu iyo umuntu agiyeyo nyine bisaba yuko kugenda nawe yifunze kugira ngo abagereho. Ubwo rero ndaguha map y'ahantu neza, bisigaye byoroshye ku buryo uri buze kubategeka ukagera gute? Nkabasanga aho bari. Ukabasanga aho bari. Ugende, biba ahantu mu kazu ngo ka fake, ahantu mu giturage, ndaza kukikubwira. Noneho ugende ugure essence nijoro, ugende cyagiye baba bashyizweho hagati ya saa 6 na saa 7, ugende uminjagire iyo essence ku nzu yabo. Nurangiza ucomeke umuriro, wigendere ubatwike. Uraba muri ikibazo neza. Amafaranga yose wakenera ni avance, leta nyiguha none aha ngaha ngo ukubite iyo map, ugende unkorera ako kazi. Uvuze kubatwika? Yes. Ese boss, abantu bakugize gutya, numvaga nyine umwe ashobora kuba atuye hamwe n'undi atuye ahandi, byibuhere kuri umwe nkajya kumva. Barabana. So, urumva bategura ibitendo byabo abantu babiri icyarimwe. Nabataka ndi umuntu umwe, ntabwo byashoboka. Ngo iki? Ntabwo byakunda. So, urumva naba nanjye nangiye kwiyahura. Ariko ubu se nawe Fabiola ampaye koko, njya mbona mukorana ukagira ngo akanyereka ibitendo wakoze, kumbe nibyo byawe, gufata essence, ukagenda ukagura essence, ukaminjagira ku bantu, ukabatwika. Ariko uratekereza abantu baje uretse, sorry, mwihangane. Abantu baje hano bakagutera mu gipangu kirimo umuzamu, nawe rega ntabwo woroshye, reba ukuntu ungana, bakakugirira nabi. Noneho njye ngende mbasange noneho ahantu bamenyereye muri karitsiye yabo. Ariko Babiri, abantu babiri. Nakoranye na benshi, ariko urantunguye. Oya, ntabwo ari ukugutungura, nubwo dukora aka kazi, ariko natwe dukunda ubuzima. Mami, umutima wanjye urakuririmbira, ndagushima ku urukundo rwawe wankuye aho nari ndimbukiye, unshyira mu mucyo wawe we. Mwami, ni wowe byishimo byanjye, ubugingo bwanjye bukuririmbira. Ibyiza byawe ntibisigira ahantu, imbaraga zanjye ziva kuri wowe we. Mu bihe byose uramagarika, ntacyo nkeneye kuko uri kumwe nanjye. Uranyobora inzira y'ubugingo, nta mpamvu yo gutinya. Mwami, ni wowe byishimo byanjye, ubugingo bwanjye bukuririmbira. Ibyiza byawe ntibisigira ahantu, imbaraga zanjye ziva kuri wowe. Byose urampagarika, ntacyo nkeneye kuko uri kumwe nanjye. Uranyobora inzira y'ubugingo, nta mpamvu yo gutinya. Mwami, ni wowe byishimo byanjye, ubugingo bwanjye bukuririmbira. Ibyiza byawe ntibisigira ahantu, imbaraga zanjye ziva kuri wowe. Nzagushima kugeza ku mperuka, nzavuga ibyiza byawe hose. Abantu bose bazamenya kuri mwiza, uri umwami uhoraho. Mwami, ni wowe byishimo byanjye, ubugingo bwanjye bukuririmbira. Ibyiza byawe ntibisigira ahantu, imbaraga zanjye ziva kuri wowe. Ni wowe byishimo byanjye, ubugingo bwanjye bukuririmbira. Ibyiza byawe ntibisigira ahantu, imbaraga zanjye ziva kuri wowe. Wowe. Oh, Mwami, ndagushimira kubyo unkoreye byose. Warakuye mu mwijima unshyira mu mucyo wawe, imbaraga zanjye ni wowe, ibyishimo byanjye ni wowe. Mwami, ndakuririmbira, ibyiza byawe ni byinshi. Uri umurinzi wanjye, umukiza utaje untega. Nubwo isi yanga, urampagarara imbere. Imbaraga zanjye ni wowe, ibyishimo byanjye ni wowe. Mwami, nzakuririmbira, ibyiza byawe ni byinshi. Uri umurinzi wanjye, umukiza utajya untega. Nubwo isi yanga, urampagarara imbere. Imbaraga zanjye ni wowe, ibyishimo byanjye ni wowe. Mwami, ndakuririmbira, ibyiza byawe ni byinshi. Uri umurinzi wanjye, umukiza utaje untega. Nubwo isi yanga, urampagarara imbere. Imbaraga zanjye ni wowe, ibyishimo byanjye ni wowe. Mwami, nzakuririmbira, ibyiza byawe ni byinshi. Nzavuga amazina yawe mu mahanga yose yose, bose bamenye ko uri mwiza, umwami uhoraho. Uri umurinzi wanjye, umukiza utaje untega. Nubwo isi yanga, urampagarara imbere. Imbaraga zanjye ni wowe, ibyishimo byanjye ni wowe. Mwami, nzakuririmbira, ibyiza byawe ni byinshi.